benshi bazi ko bazi imana abihaye imana abitirirwa izina ry'imana ariko igihugu kikaba cyugarijwe n'umwijima ukomeye cyane harimo ibyaha ndengakamere bikorwa n'ubutegetsi buriho urwango ruri mu banyarwanda abantu bahembera amacakubiri kandi bose ukabasanga mu nsengero ikibazo gikomeye cyane kubera ko turi mu bihe Pawulo yabwiye Timoteo avuga ko ari ubuhenebere buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka abanyarwanda rero by'umwihariko dufite iki kibazo ko twarahenebereye cyane kandi ijambo ry'Imana turihindura imikino tugasengera Imana ubusa kuko twigisha iby'amategeko y'abantu tutigisha iby'amategeko y'Imana ugasanga turakinisha amategeko y'Imana cyangwa ijambo ry'Imana cyane cyane ko Imana tuba tutayireba nayo akaba yigitwa na kwibeshya kitatubona ariko tugatinya umuyobozi w'igihugu tugatinya ingabo z'igihugu tugatinya umupolisi tugatinya n'ikindi cyose tureba tukirengagiza yuko hejuru y'abo bose hari Imana yabaremye ibafiteho n'ububasha bigatuma tugwa mu ntege nkeya zo guhamya ukuri tukagwa mu ntege nkeya zo gutinyisha umubiri hataho hagataho tutafungwa tuticwa tudakurwa ku kazi business zidahomba tudatotezwa tutarogwa tutabuzwa amahoro ariko ijambo ry'Imana Yesu yaravuze ko ataje tazanye amahoro gusa ijambo ry'Imana ryaje ryo guhindura abantu rikabakura muri zone de comfort cyangwa se muri comfort zone abantu bari barimo ijambo ry'Imana usanga Yesu mu byamuzanye yarazi ko ijambo azanye rizatuma hazabaho ingaruka ko abantu bashobora no gutandukana abantu bashobora no kwangana abantu bashobora guhindura n'imibereho bakanabaho nayo bakanatotezwa nk'uko intumwa nazo zatotejwe Yesu yabahaye urugero avuga ati ni njye muzabibu kandi ababera urugero abicwa Yesu yarabambwe ariko kugira ngo abahe icyizere gikomeye nuko yazutse ku munsi wa gatatu kugira ngo abereke ko urupfu yarugize irembo mbere ataraca no muri icyo gihe yababwiraga ati ntimuzatinya bica umubiri ahubwo muzatinya bica ubugingo ariko muri kino gihe cya none usanga inyigisho z'ubufarisayo nizo zuzuye abantu barigisha iterambere barigisha amajyambere barahanura amamodoka meza bagahanura abagore n'abagabo bagahanura ibintu byo kunezeza umubiri n'isi ariko ibyo gukorera ubwami bw'ijuru bikabura kubera yuko kwera ubwami bwo mu ijuru bisaba kwigomwa sacrifice abantu barigomwa nk'uko Yesu yavuze ati utiyanze ntashobora kuba umwigishwa wanjye gukurikira Yesu ntibyoroshye bisaba kwiyanga ubwawe abantu benshi irimo kino gihe cya none bashaka kugendana na Yesu bafite nabo na bwa bwikunde bwabo agakurikira Yesu ntacyo yigomwe agakurikira Yesu agendana na kamere ye yose nta na kimwe gihindutseho ariko ubundi gukurikira Yesu ni ukwigomwa niyo mpamvu habamo kureka ibyaha kuko ibi byaha tureka biba binezeza imibiri yacu ariko urabyigomwa ntujye muri ubwo buraya ntujye mu bwomanzi ntujye muri ubwo bugome ntujye muri ubwo bugambanyi ntujye muri izo nzangano ntujye muri munyangire ntujye no mu bindi byose tubona bijyanye nabyo ahubwo bisaba kwitanga bisaba guhagarara ukavuga ukuri ugatabariza abarengana ugatabara abagize ibyago
ukafata umugongo bagize ibyago hanyuma ukamagana n'abakora ibibi basenye abantu bamenesheje abandi uretse igihugu bamena amaraso y'abanyarwanda bahekuye igihugu kandi bikako bakiyoboye uko niko gukurikira Yesu kubera yuko iyo ukurikiye Yesu uriyanga utitaye ku ngaruka byakugeraho ku mubiri ariko ukorera ubugingo hari imbaraga z'umwuka w'Imana cyangwa imbaraga z'umwuka wera zahawe twebwe bakurikiye Yesu cyangwa bizera Kristo nizo zitubashisha gushira amanga nazo zibashisha abantu guhagarara mu kuri bakavuga ukuri kandi abandi bose bagutinye nazo zibashisha abantu guhagarara mu byo bemera bakemera no kuba abana bizira batavuye ku izima ariko muri kino kigihe cya none abafarisayo nibo buzuye babwiriza ibyo by'ijambo ry'Imana ariko badashobora gukora ibyaryo ubwoko bushimisha Imana iminwa ariko imitima iri kure izo nizo ngorane igihugu cyacu dufite dufite abantu buzuye mu gihugu bashima Imana ku munwa ariko ku mutima iyo Mana itarimo murakoze cyane rero nkuko madamu Leah amaze kubitubwira rero ku ijambo ry'Imana ry'uyu munsi ukuri nicyo cyitegererezo niko ukuri niko twari dukwiye kugenderamo kandi ukuri niko kugomba kutubatura birakwiriye rero ko abantu dushaka ukuri biratugora kandi koko kuranagorana ariko no kubiharanira Bibiliya itubwira ngo ubuze ubwenge nagusabe kandi Imana iduha karibu igihe cyose na Yesu yarabati dore mpagaze ku rugi ndakomanga umuntu wese uzumva ijwi ryanjye azakingura nanjye nzinjiriwe dusangire haracyari ibyiringiro byo kugarukira Imana ndetse n'igihe kigiye cyo kuburirwa kugira ngo tuve mu byo turimo bitagira umumaro kandi tuzi neza ko dukora nkana tuve mu nzangano tuve mu buryarya hanyuma tuve abana b'Imana nk'uko Imana ibishaka abakozi b'Imana bihaye Imana bitire izina ry'Imana dufite inshingano ikomeye cyane ko turi mu bihe bikomeye bidusaba ko aricyo gihe cyonyine dufite cyo kugaragaza iyo Mana twemera igihe cyo kwihamya ni iki ngiki kuko Imana twemera ntago ari yo kuzajya dushimisha cyangwa kuzajya tuvuga ari mu mahoro gusa no mu gihe cy'amakuba tugomba kuyihamya cyane cyane ko Imana yo idahinduka kandi yasezeranye ko izabana natwe mu bihe byose inadusezeranya ko niduca mu mazi atazadutembana niduca no mu muriro tutazashya hari ibigeragezo rero tudakwiriye gutinya na gatoya kubera ko byerekeye ku mubiri ahubwo duhanga amaso ijuru nibutse rero ndangiza nasoza nibutse abantu bose duteze amatwi ko ubu buzima dufite hano ku isi n'ubw'akanya gato umwana w'umuntu Bibiliya iratubwira ngo aramegiye gito nibyo koko ntawe wanga kunezerwa ntawanga kubaho neza ntawanga kugira iryo raha ryo mu isi ariko najya mubwira ngo icyo ukora cyose umenye ko igihe ari gito cyane kandi nyuma y'ubu buzima hari ubundi iki ni igihe cyo kwitegura aho tuzaba ubuzima bw'iteka
aho tutazongera gupfa, aho tutazongera gupfusha, aho tutazongera kubabara, aho tutazongera gutandukana n'abacu. Ni igihe rero cyo kuzirikana ubuzima bw'ejo hazaza nyuma y'ubu buzima, kuko ubu ngubu turimo bwo ni bugufi cyane. Niyo mpamvu mvuga ngo n'abakora ibyaha nabo bakwiye gusubiza agatima impembero cyangwa se bagasubiza amaso inyuma, bakibuka yuko nabyo ari iby'igihe gito. Umva, abicanye igihe cyabo nacyo ni kigufi cyane, abajura igihe cyabo nacyo ni kigufi cyane, abasambanye igihe cyabo ni kigufi cyane, abagome mu bugome bwabo, abarozi, abagambanyi, abo bose n'ibindi byaha byose ntarondoye hano, ubikora wese ubuzima bwacu ni bugufi cyane. Ndavuga ngo rero byaba byiza urushijeho guhindukira, aho ukavuga uti reka nkore neza, ugakorera Imana, ukagarukira Imana, ukavuga uti aho kugira ngo nkomeze kuvusha amaraso y'abantu, kuki ntahindukirira Imana? Mu minsi nshigaje kubaho nanjye nzagira iherezo nk'iry'abakiranutsi. Ijambo ry'Imana tubwira ngo naho ibyaha byatukura byacu byatukura tukutuku, Imana irabihindura. Nibuka Imana ko yabwiye abene uti wakora ibyiza uragira ngo ntiwakuze ngo if you do right you will not be accepted, ntiwakumera ukoze neza naho wari warakoze ibyaha bisa bite, Imana irakubwira ngo nukore neza irakugarukira. Ntakibazo Imana ifite imbaraga, ifite ubushobozi kandi babarira ibyaha byose naho byabitukura tukutuku. Niyo twaba twarabaye ba ruharwa, ndavuga abo bicanye kuko ni nabyo byatubona by'indengakamere, ariko umuntu ashobora gufata icyemezo cyo guhinduka agahindukirira Imana. Mukozi w'Imana rero amaze kubitubwira avuga ati nabo batuma kwica bakagutuma ukajya kwica ukabikora, igihe cyo guhindukira Imana ni iki? Nta gihombo kirimo mu gukorera Imana. Ariko rero bitewe n'imihitamo y'abantu, abantu bahitamo neza cyangwa bagahitamo nabi, ariko icyo nagira ngo nibutse abanyarwanda twese turimo dukurikira ni uko ubuzima bwacu bwo kuri iyi si ni bugufi cyane, kandi turamutse twitaye ku iherezo ryacu twazagira amasaziro meza, twazasiga abacu mu mahoro, ntitwabasigira imivumo y'ibyaha twakoze, kandi twasiga n'umurage mwiza n'amateka meza n'ibyo abacu bajya batwibukiraho, aho kugira ngo tuzave mu isi tuvuye mu isi batuvuma. Imana idufashe cyane. Ubu rero umukoro munini cyane n'abantu bitirirwa izina ry'Imana bitwa ko ari abakristo, abemera Imana, ariko iyo Mana itari mu mitima ni umukoro ukomeye cyane wo gushaka ko twahindukira tukagarukira Imana, hanyuma Imana yamara kudukiza ubwacu ikadukiriza n'igihugu muri rusange. Murakoze cyane. Yesu abamugisha. Kugira ngo uduhindurire ubutegetsi, udukureho abategetsi bakora nk'uko abami ba Farawo bakoraga, kandi utanga igihugu kigira ubuyobozi buvuye kuri wowe, hanyuma kandi n'abayobozi bazabe abaguhe icyubahiro n'abaguhesha icyubahiro. Urakoze rero kuko udukunda. Yawuza amaganya y'Abanyarwanda, Abanyarwanda benshi bari mu gihugu ari imfungwa, Abanyarwanda benshi bari mu gihugu ari impunzi mu gihugu, Abanyarwanda benshi bari mu gihugu nta jambo, Abanyarwanda bari mu gihugu nta burenganzira. Mana ndakwinginze kugira ngo utabare Abanyarwanda n'igihugu cyacu.